稣你为受的阿主你有推过的人你没把把路你别ikaze kukwizera Yesu TV ingendi Clement bajemahe turabakunda turabashyigikiye igihe cyose muba muri kumwe natwe tumva mudutera ingabo mu bitugu kuko burya gushyigikira ivuga butumwa ni bya mbere televiziyo yawe ni Kwizera Yesu TV kandi iyo kikugeze ikiganiro ukagiheza abagenzi bawe biradushimisha kuko tugenda tubibona turabashimiye cyane kandi na za commentaires zanyu zituvana mu bwiza tujya mu bundi uyu mwanya turi kumwe n'umubyeyi twatumiye kugira ngo aze agire icyo tugezaho ajye kutuganiriza kuri byinshi bijyanye n'ibiriho muri iki gihe kuri we abibona te Imana aganira nayo mu buryo bumeze gute kugira ngo turebe niba hari umuti waboneka ariko nanone biciye muri wa murongo wo Kwizera Yesu TV Kwizera Yesu umwami umukiza wawe urubyiruko umuryango wa none ufite ibibazo bitandukanye ubu tujye kuganira ku kintu kijyanye n'isenyuka ry'ingo za Gikristo mpamvu tuvuze isenyuka ry'ingo za Gikristo nuko usanga bitari bikwiye kubera iki ingo za Kristo muri senyuka habuze iki yindi abasanzwe badasenga batizeye Kristo umwe n'umukiza wabo bishoboka ko umuntu yafata nk'ibisanzwe ariko ingo za Kristo zizira iki kubera iki twabatumiriye umubyeyi hano tujye kuganira nawe atubwire kuri we uko abibona mwishurirwa agira mu kizere Imana yamugiriye twamutumye kugira ngo aze aganire namwe natwe nkuko mubibona mama turakwishimiye cyane ku Kwizera Yesu TV muraho neza muraho Clement amakuru ni meza nabandi bose ndabasohoje ari kuzamura ijwi nanone nta kibazo uzamura ijwi turakwakiriye yego ndabyishimiye abadukurikiye bakeneye kumenya amazina yanyu mbese mwebwe muri bande kugira ngo tuganire nabo bamaze kumenya abo muri bo amazina yanjye ni Ingabire Solange ego ndi umumama mfite umugabo n'abana batandatu turakwakiriye cyane Ingabire Marie Solange Ingabire Solange turakwakiriye kuba witabira ubutumire bwacu turagushimiye cyane kuri wowe ubibona ute kuki bigenda bigaragara ko ingo ziri gusenyuka ariko twajya kumwihariko w'ingo za Gikristo ubibona ute kuri wowe ujye ubibona ese ubibona ubibona ute ubona biterwa n'iki bituvira imuzi karibu Imana ishimwe shimiye Imana kubwa kino kibazo mbajije biranejeje usenyuka kw'ingo za Gikristo ngiye ku ruhare rwanjye buriya ubuzima bwa Gikristo buragenda bugahuza isi muri rusange kuko isi muri rusange yose ibayeho ku bw'ubuzima bw'agakiza njyewe nkaba navuga ngo igishingiye kuri ibi byose ni uko abantu tutagihagarara mu ijambo rya nyiri ijambo ahubwo duhagaze mu cyo bitirari ndaza kubisobanura abantu ati nuko bahagaze mu cyo bita irari turi mu buzima bwa Gikristo abantu mu buzima bwa Gikristo bigenda bigaragaramo ibibazo by'isenyuka ry'ingo zabo za Gikristo kubera akuba mu bintu bijyanye n'irari kubera iki rero ubibona gutyo wowe byaba bituruka kuki njyewe ndavuga ibishingiye mu ijambo ni ukuvuga ngo Imana Eda yarire mu muntu yaremye Adamu imaze kumurema imaze kurema iby'isi imaze mbega ubuzima zabamo nawe imaze kumurema yaramusinzirije kugira ngo imukuremo uwo bazabana ego siko byagenze siko ijambo rivuga se mwitangirira ibice 2021 niko havuga imaze kumusinziriza rero yamukuyemo Eva imaze kumukuramo Eva yego imugira umufasha we umukwiriye hari ijambo rimwe Adamu yavuze Imana ikimara kumushyikiriza uyu mufasha iramubwira ngo
imaze kumuhereza uyu mufasha Adamu hari ijambo yavuze aravuga ngo oh akanaka rako mu mara yanjye akanaka gufa ko mu magufwa yanjye ariko ibyo bintu Adamu yabivuze kubera ko yabanje gusinzirizwa akisanga Imana yamukuyemo runo rubavu rero irisenyuka ryingo izi ntambara tubona aya divorce ibi byose nta kindi kibitera nuko umusore yagejeje igihe cyo gushaka arakanura nta gasinzira Mama chance musore yagejeje gushaka arakanura ntabwo asinzira naho umukobwa bigenda gute kubera icyo uvuze ngo arakanura nta sinzira urakoze impamvu navuga ibi ngibi nukuvuga ngo umusore wese ugejeje igihe cyo gushaka asabwa gusinzirizwa n'uwiteka kugira ngo Imana imukuremo uwo bazabana uyu bazabana rero asinzira ati asabwa kwinjira mu mbaraga z'umwuka wera w'urukundo iyi Imana yaje aje gushaka muri aya matorero akayegera kuko ari yo mugenga wa byose ari itegeka byose kuyegera n'ukuhe kundi nuko abanza akamenya ati se akagakiza mpagazemo mpagahagazemo mu murongo koko w'ukuri ese koko ndi mu gakiza cyangwa sindi mu gakiza aha hantu harimo ibintu birebire ariko se koko niba uri muri aya matorero iyo wisuzumye usanga ukijijwe cyangwa se koko ntukijijwe abagomba kubanza akamenya mpagaze Ese koko mpari nka karitasi umuntu w'inyuma aracyari mwisi cyangwa ndimo imbere koko ye none iyo maze kumenya kukiri hanze haranira kubanza winjiremo imbere iyi Imana wajuje gushaka ifite kukubakira yagushinjirije ese gusinzira turabanza tuvuge gusinzira niki iyi Imana yashinjiriza Adamu bishatse kuvuga iki gusinziriza Imana ko Imana isinziriza Adamu nta kindi bisobanuye yari imushyizemo rwa rukundo rwayo ari rwa biki gihe twitiranya ngo namukunze twakunda yego nukuvuga ngo rura ni urukundo yarije kumushyiramo mu yandi magambo bibiri yavuga ngo yamushinjirije abisi bajya bakunda kuvuga ngo urukundo ni impumyi ariko buriya nabo bari bafite hihishurirwa gake ngo urukundo ni iki ni impumyi ariko uwiteka Imana yacu yabigenje neza irangije yibikora mu buryo busobanutse ijambo irabisuvuga neza ngo ifata uwo muntu iramusinziriza imukura madamu ese uru rubyiruko rwacu sibyo rwashatse bamwe barakuze abandi baracyari bato twubatse ingo twisuzumye tukareba neza twasanga twarasinzirijwe cyangwa twarakanuye urambasinzirije imukuramo Eva Eva imaze kumukuramo Eva rero akimubona aravuga ngo akanaka rako mu mara yanjye akanaka gufa ko mu magufa yanjye biri mu ijambo n'ubakuri iki gihe ntabwo ubona nta bikorwa se nk'ibyo ngibyo ndabikubwira cyane kandi urasanga ariko bimeze muri kino gihe bishobora kuba bikorwa kuwagiriwe amahirwe yo kwakira kano gakiza n'ukuvuga ngo iyi Imana mu butatu butagatifu Imana umwana n'umwuka wera sibyo Imana yakunze umuntu yohereza umwana wayo aza kuducungura umwana wa yarangije misiyo adusigira mwuka wera uyu mwuka wera rero nta kindi kintu akora mu itorero uwamwemereye amwinjiramo akamuzuza rwa rukundo uru rukundo rero mu matorero yacu hari ibintu bihari krema njyewe ndi umunyamasengesho ukabona abantu bagiye gukora ubukwe ngo bakundanye ariko wacengera muri ibyo bintu ugasanga si urukundo nyarukundo ruvuye ku mana rwa rundi twita agape yego ahubwo uru rukundo rwaje kubera ko uwo mukobwa avuka mu muryango ukomeye namukundiye ko ari mu muryango ukomeye namukundiye ko yize amashuri menshi namukundiye se narebye inzobe ndayikunda narebye amaso ndayakunda narebye ko aririmba neza ndamukunda narebye mfite ibyo narebye ati narebye amataye narebye ko ari uwo mu bwoko runaka narebye narebye wakanuye kandi ijambo rivuga gusinzira uko si ukureba no gukanura urabyemeza ko atari ukureba n'ugukanura n'ukuru uba wakanuye wakanuriye inzobe wakanuriye amataye wakanuriye umuryango avukamo wakanuriye amashuri mbega wakanuye wakanuye ko azi guhogoza wakanuriye ko abwiriza wakanuriye ko azi ahanura bigasohora nabyo duhura nabyo muri uyu muhamagaro wakanuye ko ari umukobwa wa mushumba ufite amavuta wakanuye ntabwo wasinzire kandi ijambo ritubwira gusinzira ibyo haraho bihurira no nisenyuka se ngira ngo benshi babijyamo turahagera hanyuma rero abati ntibasinzira ngo Imana ibashakire ubakwiye noneho ntibareba baranakanura barakanura buri iryo jambo riremewera ntago wabo babwiye nabi gute ko bakanura impamvu kise ubona ko bakanura batareba ahubwo bakanura mumbabarire
iyo twinjiye mu ngo hareba ibintu biri kuba hari igihe ifuheriza bishoboka ko nambivuze nabi nkavuga gukanura abadukurikirana nibyo nivugiye nk'umunyamakuru na Yesu arabagiye abwira nabi nta gitangaza kirimo reka tubyite kureba ntacyo bitwaye gukanura barakanura nk'uko ayivuze nta kibazo ntacyo bitwaye ntacyo reka dukomeze gukanura rwose birimo namavuta reka tubyite gukanura bibiliya ijambo ry'Imana ritubwira neza mu itangiriro yego ibyo navugaga mu itangiriro twihuse buretse ko tutagiye kwigisha turi mu kiganiro itangiriro igice cya kabiri niho wavuze mu nzu y'Imana niho turi sibyo ibice bibiri umurongo wa 21 aravuga ngo Uwiteka Imana isinziriza uwo muntu ubuticura arasinzira imukuramo urubavu rumwe ihasubiza inyama urwo rubavu Uwiteka Imana yakuye muri uwo muntu iruhindura umugore imushyira uwo muntu aravuga ati uyu ni igufwa ryo mu magufwa yanjye ni akarako mu mara yanjye Clément reka nkubwire igihe cyose wavuze ku ngo ako buriya numvaga twari guheramo ako reka duhere kuri izi ngo zubatse igihe cyose ururwo wicayemo uri umugabo reka nivugira umugabo kuko umugabo ni ushaka umugore ntashaka arashaka ariko iki gihe nsigaye mbona n'abagore bashaka ariko ubundi tugendeye mu ijambo nta mugore ushaka reka tujye ku bagabo wa mugabo we wicaye muri runo rugo none sibyo ururimo ushobora kuba ukuze cyangwa ukiri muto washatse ejo ukoze mariage vuba niba uzi yuko uru rugo rwicayemo warakanuye utarasinziriye gusinzira bivuga iki ni ukuvuga ngo igihe kigeze Imana iguha icyo bita urukundo uru rukundo kuko ibona ko igihe kigeze uru rukundo nta kintu rurebaho urukundo ubundi nyarukundo arirwo agape nta kintu rugira rute rushingiraho uru rukundo rero iyo rugutashyemo Imana ugahura n'umuntu muzabana iyo ukimubona utarareba havuka utarareba ubwoko avuyemo ibi by'amateka yacu mabi yahashize iyo utarareba inzobe kwinyerera utarareba amataye wenda yiyambariye ukuntu utarareba ko ahogoza cyangwa ari umwana wa pasiteri cyangwa se ibi byose turebaho cyangwa se w'umukire cyangwa se afite akazi runaka ukimukubita amaso uhita umukunda uru rukundo kizakubwira rero ko ruvuye ku Mana uhita umwiyumvamo kumwiyumvamo ni iki n'urubavu rwawe icyo gihe ukimwiyumvamo muri wowe rya jambo rihita ari gusohoreraho dore ko ari bwo buhanuzi butavangiye wowe muri wowe ukahita wumva nakara ko mu mara yawe nakagufa ko mu magufa yawe ibindi byose by'amataya n'amashuri n'ibiki byose bijya kuza wabanje kumwiyumvamo yego rero umuntu uzi ko yubatse runo rugo yakunze umugore atagize icyo areberaho n'umugore akamukunda atagize icyo areberaho uru rugo niyo havuka ibimeze bite ni ukuri nta divorce izaba urakoze cyane ati biri kuvira mu bituruka ubwo turi ku ngo zisenyuka ingo zisenyuka za gikristo ingo za gikristo maze kugenda zisenyuka ni nyinshi kandi kuzisenyuka bikaza bigaragaza ishusho mbi kuri Yesu Kristo kubera ko niba abantu bemeye Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo bagera igihe bakora amadivorce cyangwa imyiryane ya hato na hato ihoraho muri izo ngo kandi byitwa ngo bagana inzu y'Imana barasenga kimaze kuba ikibazo gikomeye cyane kuko byibuze ni bakaba babonerwamo umuti wo kugira ngo babere urugero abandi yenda basanzwe badasenga umubyeyi hano mama chance ati ibi bipfira muko abantu bahitanamo cyangwa se bagira ibyo barebaho ngo ari ku muntu afite buzarambana cyangwa se muzashaka kugirana ama divorce uhita umwimvamo ukimubona ibintu bikagenda neza mama chance kugeza ubu ingo za gikristo rero wowe zigenda zisenyuka urabizi ko ziriho ujye uzibona cyane njye ubundi ndi umunyamasengesho sibyo ibindimo bivumbutse muri uku kwitwa umunyamasengesho nakira abantu benshi cyane satani rero ubundi yajya kugusenya yego atarebe kuri umukristo yego ubundi ubukristo ni amahitamo turabafite mu nzu y'Imana umuntu tukamubona mu bukristo ariko buryo ubukristo uba mu mutima ibintu byose bipfira mu muntu ndani sibyo rero Clément hari umbajije ngo iki nari nkubajije ngo aba bose bagenda bagira ikibazo cyo gusenya bahora n'imyiryane bakagirye basenya ingo turaza kugera ku mateka mabi babasize ariko wowe urababona umwemeza ko binariho biterwa n'iki kandi bagana inzu y'Imana
uzi ikintu kibitera barakanuye kandi gukanura waburi na pasiteri ukaba warakanuye waburi n'umuririmbyi ukaba warakanuye waburi n'umuhanuzi ugakanura impamvu nkubwira ko nanjye mbibona bibintu nkinjira ibindimo bimaze igihe yego ukajya nko mu butayu ugasanga umuntu arapfukamye mana ashaka umugore umeze gutya na gutya ikibazo abantu dufite nitwemera ngo imana ituyobore ahubwo turayiyobora ego niba ugeze igihe cyo gushaka waretse imana ikabigufashamo ese ubundi niba ufite niba ushoboye uraza kuyibwira iki imana ko ushoboye uraza kuyibwira iki ugasanga umuntu arapfukamye nge najya gafata n'ikiboko nkakubita ntago nabaga ndi mu mubiri nabaga ndi mu mwuka yego ugasanga umuntu arapfukamye mana mpa umugore wize umugore w'inzobe umugore umeze gutya na gutya yego ibyo ntacyo bitwaye ariko se wagiye imbere y'Imana ukayisaba yo kwiza ibigukwiriye izibigukwiriye muri kwa kuyisaba izakuzuza urukundo muri rwa rukundo hahandi mu nzu y'Imana uri buryo umugeni wawe arahari sibyo uzaba ukimukubita amaso uhita umwiyumvamo mukunde kandi buryo uzasanga arakara ko mu mara yawe arakagufa ko mu magufa yawe ariko krema nushaka uburi bishop runaka nushaka uburi umuhanuzi runaka nushaka uburi umunyamasengesho umeze ute nushaka uburi umuririmbyi umeze ute igihe cyose uzakanura uzahura n'ingaruka zisenyuka ryingo kuko nubwo tubona izi ziri gusenyuka krema hari nizubatse uhengerezwa mu mwuka ugasanga ntazihari ariko aba bantu uhengerezwa ugasanga zirahari mu mwuka ntazihari nababwira amagambo ngo mukomerere mu kwihangana mwarariganyijwe murakanura muri uku gukanura mwubaka ingo zivuye mu gukanura ariko kubera ko mwamenye Yesu mugume muri uko kwihangana urugo rumeze nk'ijuru rito niko tubizi ko urugari ijuru rito mwarariganyijwe muharanire kubahisha izina ry'Imana basi muzabane n'Imana mu bwami bwo mwijuru kandi nkongera nkabwira aba bantu nti nubwo wamara kumva iki kiganiro ugasanga koko warakanuye warongoye amashuri warongoye amataye warongoye diplome warongoye amafaranga washatse gukomera uwo mukusora shaka washatswe no gukomera cyangwa se ushaka gukomera yego uturacyari ku mugabo ndavuga kugushaka yego mbega ufite ibintu washatse ntago washatse umugore ahubwo ufite ibintu washatse rero nkakubwira ngo uri kumva iki kiganiro ubundi se ubuhanuzi ni iki n'ubu turi guhanura yego ukimara kumva kino kiganiro urugo rwawe ntirwari rwasenyuka wende mu mwuka nawe urabizi neza ko nta ruhari harimo gatanya nakubwira oya yego ishambo ry'Imana ngo hahirwa bihanganira ibibagerageza kuko nibamara kwemerwa bazahabwe ikamba ry'umugingo urabibona ko wariganyijwe urugo nk'ijuru rito ariko surasenya usenya ibiki uzasenya uhora usenya bizarangire n'ubugingo ububuze ahubwo nkakubwira ngo komere ushikame iyi Imana wamenye niyigira ikikora niko yavuganye na Yeremiya yisanze mu nzu y'imbohe yarangiza ikakirema yarangiza ikagikomeza uwo mugore wakanuriye ugakarura amashuri none abuza akazi murakennye utangiye gukanura hanze urimo urasaba divorce ngo uzishakire umunyamashuri uwo mugore wakanuriye amataye none arabyibushye abaye ikidumbari utangiye gukanura amataye urimo urasaba divorce uwo mugore wakanuriye yari maso y'inyana none yabaye nk'ibishirira utangiye kureba abamaso y'inyana erega ibintu byose bipfira mu nzu y'Imana kandi bibera hanze no mu nzu y'Imana birahari yego nakubwira wa mudamu we byibiri kubaho se cyangwa ndi kubagabo kwanza badamu turabatubajyaho wa mugabo we uri mu nzu y'Imana kubera ko uracyari kurwana n'urukundo rwawe utakoresheje sibyo ubundi urukundo iyo utarukoresheje akazi karwo ruhora rukwishyuza ako kazi warakanuye none urukundo rumeze nk'intambara muri wowe urimo urarwana na divorce urimo urarwana n'urukundo urimo urashakisha uwawe kandi mu rugo hari uwo wahinjije rero nkakubwira ngo iyi Imana wamenye koko niba wemera dore turi kuri kwizera Yesu yizere mu zindi imbaraga numara kwizera mu zindi imbaraga ndavugana n'abagabo sindavugana n'abagore uvuge ngo uyu mugore ntashatse ahubwo nkashaka ibyo afite wa mana uri mu ijuru kuko nakwizeye ubasha kugira icyo uremo ukagikomeza uru rukundo wasinziriza sinziriza mana sinziriza sinziriza nyuzuza urukundo rwo kumukunda ibindi kubona ntishimiye imbaraga zo kubihagararamo basi nariganyijwe umugore ariko sinzariganywe n'ubwami bw'Imana kuko ushobora guhomba urugo rw'izijuru ryo mu isi ariko krema wahagarara neza ukazabana n'umwami Imana harakoze cyane mama chance murabyumva ko turi mu kiganiro kigenda kikora ku buzima bw'ingo ubuzima bw'ingo zisenyuka ziragenda zisiga isura mbi kandi zigasigira ibikomere n'amateka mabi ku bana bavuka muri izo ngo
hanyuma turi ku bagabo ati uko bahisemo ukwabo ugasanga nyine ari na za divorce ariko zisigaye zibaho umuntu akavuga no ubwo uyu nguyu reka nkore divorce ninjire uriya wundi nawe watanye nundi ariko afite agafaranga ibyo nabyo biragaragara yego birahari cyane erega wundi hari ibintu twita urukundo na rukundo rubirimo ahubwo arirari narirari eh rero shingiye kuri za nyungu zindi kera majewe hari ibintu ribonera bikancumuza ariko nkaje imbere y'Imana nkihana nkabwira ntumbabare iyo nerekeza ibisinkwe kubitinda horeka nitambuke iki bijya bigucumuza mama hari gihe umuntu akuza imbere nkanje nakunze kuvugwaho mu rusengero ngo gutanya abagiye kubana kandi n'ubu mbihagazemo ugira ubuntu bwo kungera imbere nkarebamo yego nushake pasiteri aba yabasezeranyije jewe nkubwira uko ibintu byumva kandi nkabwira Imana yanjye ngo niba ugize no gushidikanya mana musange ugira iyere kumuha wamurotesha wamuha ibimenyetso uhagarare nk'Imana yanjye yambwiye ukuri kerema reka nkubwize ukuri hari ibintu twita urukundo arirari none se kerema nkakwibwirira ngo ubonye umukobwa araririmba muri korale ah ubonye amataye irari riruzuye eh ubonye ukuntu ahogoza irari riruzuye sibyo eh n'umwana wa pasiteri n'inyangamugayo nashatse umukobwa we nta wundi nashaka eh irari rikuzura warangiza ngo n'urukundo ntarwo urukundo ni ugusinzirizwa ariko mama buriya wambwira ko washaka n'umuntu utamugiriye irari kugirira irari se biraza kuba ikibazo kugirira umuntu irari Krema wundi hari ibintu dushyira imbere igihe cyabyo kitaragera urukundo rurabanza rukaza irariliza nyuma habanza iki urukundo rw'abashakanye sibyo mbere yuko ruza harabanza hakaza urukundo rw'Imana turi mu buzima bwa Gikristo dusubiye no mwisi umuntu wakunze umugore atabanje kwinjirwamo n'uru rukundo rw'Imana akinjirwamo n'uru rukundo rwo kwirari yego uyu muntu byanga byakunda suko wamurarike ko yako hari cyo bita urukundo rw'Imana none ukabanza ukamwiyumvamo nk'akara ko mu mara yawe nk'akagufwa ko mu magufwa yawe wenda du propose ko duhuriye mu nzira ntuzi yonja niyomva eh uba ukinkubita amaso eh ukaita umvura nkunze nturareba niba nanareba nturanareba niba ngira niyomba ntacyo mbega ukaita unyiyumva akakwimva bakumva agize ubushagarira akanahagarara ati mwampana kanimero mwampa iki akani urumva ni ukuvuga ngo urwo rukundo yego haleluya urwo rukundo uba wasinzirijwe ngo urukundo ni impumyi uriya muntu ni ukuri yari ari mu mwuka igice hari igice kimwe yagiye mu mwuka mu yandi magambo wasinziriye noneho muri kwa gusinzira ukimara kumva ko yakubera umufasha ugukwiriye tayari wamaze kubwira Imana karakara ko mu mara yawe ari akagufa ko mu magufa yawe noneho rekerema rero nkavuga gutya sibyo inyuma yaho rero sasa utangira gukureba oh wa mugore nakunze harya teyate wa mugore nakunze harya avuka he yego nirari rihita rigira rite riziramo sasa ubu rero urukundo rw'Imana twarushyize inyuma irari turishyira imbere none irari riri imbere urukundo ruri inyuma none twarabifashe turabivanga urukundo irari twaryise urukundo hari umuntu umwegeze kumbwira arambwira ngo ngiye umwana nabyaye n'uwirari mama sha unaga ari urukundo undi nawe arangije arambwira ati mama sha umugore tubana kwabanyishijwe nirari none irari ryarashize sengera Imana inyihera umugore nzakunda ni ikibazo gikomeye ushaka ubumeze gute igihe cyose ubu turi kuvugana umuntu ngira ngo yakumva hahagaze ufite ibintu wakunze ahubwo utarakunze umuntu kuko iyo wakunze umuntu bitandukanye no gukunda ibintu sibyo urukundo rero rimo gukunda umuntu rutandukanye no gukunda ibintu hari n'abahurira no mu n'abaryamana ibisinatinda kubivugaho baryamana akahita mukunda oh nta gukunza umuntu ukunza iyo mwaryamanye nibyo wakunze ejo rero nibihinduka n'ukuri kwiyera uzisanga koko kutakunza ahubwo wararikiye murakoze cyane kukwizera Yesu TV turi kumwe na mama chance biragenda bigaruka nawe udukurikiye nizere ko ubizi uzi uko biteye muri quartier yawe iwanyu muryango yanyu mwabo musengera aho muririmba aho mukorera hantu hatandukanye hamaze kuba ikibazo gikomeye ikiri senyuka ryingo cyane cyane tuvuge izagi Kristo kubera iki senyuka ari izagi Kristo ati abo bantu nubundi nta Kristo wabagiyemo none se mama kugira ngo bi yenda turagira kuri icyo kintu kugira ngo icyakorwa kugira ngo ibyo bintu byibuze abantu bagira gahenge
abakobwa bako tari kubavugaho bo ntabwo bajya bararikira cyangwa bo ntibashobora kugira uruhare mu gutuma ingo zisenyuka kandi zitwaga ari za gikristo bwaramaze kugira n'umungo bo nta kibazo bagira Clema no kuvuga ngo dutangira iki kiganiro twavuze ku ngo zisenyuka z'abakristo sibyo kuri izi ngo zisenyuka z'abakristo twavuze ku mugabo noneho ubugeze ku mugore urubyiruko tube tururetse tube turwibiki turi muri izi ngo zisenyuka kandi izi ngo nushaka ubugiye gukora divorce nushaka uburi mu kwihangana nushaka ube warusenye bose turabakusanyiriza hamwe kuko buriya umuntu mwabanye ubwa mbere rushaka ushake kabiri rushaka ushake gatatu burya ari inyuma yawe njyewe ama nakugira ndabisubiramo hama hamutega gahanga kuko warakanuye nyine ukomeza ukanure mu zindi imbaraga wihangane yego rero nkaba navuga ngo ubwo mvuye ku gice cy'abagabo tugeze ku gice cy'abadamu buriya ibi bintu birimo ikiganiro kirekire ariko reka tubivuga uko nguko uri umugore wabagabo nabavuyeho sibyo ushobora kuba uyu mugabo mwabanye ari wowe wamushatse kandi tuzi ku ijambo ry'Imana havuga ko umugabo ari ushaka uyu mugore umugabo waramubonye urarikira amashuri urarikira ko akomeye noneho ukajya ujya kumwipfushagizaho buriya abagore tugira ibintu byinshi umugore dusubire tujye mu rubyiruko reka tujye mu bakobwa kuko buriya turi ku ngo zisenyuka ariko nanone turi muri rusange reka tujye mu bakobwa wa mukobwa we hari none nakubitiye mu butayu icyamunyire ku bungubu ibyo namuhanuriye ubu byarasohoye kuko naramubwiye nti mbabarira nakubitaga ibyo uri gukora ariko ubungubu sinkibikora yego Clema ni ukuvuga ngo uri umukobwa ugejeje igihe cyo gushaka ubundi umukobwa iyo ageze igihe cyo gushaka niko ijambo ry'Imana rivuga Eva wavuye muri Adamu urumva ahaherereye hose uri umukobwa igirira icyizere bwa mbere urumva ko ugomba kubona inkweto igukwiriye urumva ugomba kubona umugabo kwigirira icyizere biza biherekejwe no kwizera Imana iyakuremye sibyo yigirira icyizere nawe ikigirire wiyamini uvuge toke igihe cyanjye kirageze wa mana we narakumenye ndi mu rusengero ndaririmba cyangwa se nkoramo umurimo runaka none ko igihe kigeze uwo tuzabana ari hehe noneho utangire witware nk'umukobwa ugejeje igihe cyo kugira gute cyo gushaka ibyo ntituri bubyinjiremo ariko sugejeje igihe cyo gushaka ubonye Patrick hariya sibyo kubera kubona Patrick akomeye Patrick ameze ukuntu nuwo mu muryango ukomeye afite ibintu runaka urabirarikiye urabikunze utangiye kujya wiyegereza Patrick ukuntu yewe amaso utangiye kuyamwiterekeresha utangiye kwambarira Patrick ubusa utangiye kumwihamagarisha mbega utangiye kuganduka urugoba rwinjiyemo n'igihe kitaragera sibyo se wa mukobwa we ibyo urimo sibyo uri muri cejo hawe hazaza Patrick uzamutwara umutima nibyo aje azagushaka ariko Patrick utumye adasinzirizwa ngo ashake urubavurwe nimumara kugera hariya mumaze kugera mu rugo hari ikintu kizabaho yego rwa rukundo rwa Patrick ruzakomeza rushakisha uwo rwagenewe noneho Patrick ubone ntago ari kuguha urukundo rugukwiriye ubundi umusore yakunze amaze guhabwa uwo bazabana ubundi umusore ni ukunda umukobwa agakundwa rwa rukundo umukobwa twamugereranya n'ubutaka arutera mu butaka rwa rukundo rukera ari byo twita ngo ni ukuganduka iyo rumaze kuruhereza uwo rugomba guhabwa ariko kakara ko mumara ahita arubyaza umusaruro akakubaha akagucira bugufi akagukunda akarenza uko wamukunze kubera iki yavuye mu rubavu rwawe yego wabaye ukimubona uramukunda rero mukobwa wowe uri murareshya Patrick ubwo Patrick ahagarariye abasore sibyo Mutoni wenda ahagarariye abakobwa bose reka mvuga amazina biramfasha wowe Mutoni wirirwa wiyereka Patrick wirirwa wigira ibyo byose mujya mwigira murabizi buri umutima niwe mujyanama wa mbere ngo bajya bipfushagiza ukipfushagiza rega abagabo mukunda abantu boroshye sibyo buri uyu mugore reka mbagira abagore iyo wigize gutyo kazamuri ntugu nushaka ubumeze gute n'umugabo we nashaka azaba ari pasiteri uzaba wamwishe yego umugabo ahava kariho hose ubundi umugabo Imana yaciye bugufira murema umugabo ahagaze mu cyubahiro cy'Imana abakenye cyangwa akize abe nta kintu afite cyangwa gifite umugabo ni uwo kuba none Imana ko yaciye bugufi kabumba we mugore yaciye bugufi bati bitakira bwo wavuye mu mugabo nushaka ubukomeye kameze gute ugomba gucira bugufi umugabo none uyu mugabo waremwe n'Imana akunda umuntu umworohera yego noneho rero iyo ugiye kumuriganyiriza mu kumworohera ukagenda ukipfusha ubwo no musore ukigira biriya byose satana bari kugushuka agira ngo abone uko akwicira ejo hazaza nyamara ushobora kunyumva cyangwa ntunyumva
ariko uri muri hemukira uyu patiri kuri murakurura azakururwa nibyo agushake namara kugushaka kuko yaremwe mu cyubahiro cy'Imana kandi buri n'Imana ikunda umuntu uca bugufi atwarwe nuko kuntu uri kwigira nakugeza ariko buryo umuntu wese agendana nihishurirwa rya hejo hazaza n'ubuzima bwe azajya ahora abona nyine kutaruwe noneho ubona ibyo ushaka wakagombye waharaniraga ntubigezewe urwo rugo aho ruri hose rurimo bombori bombori izo ngo ziri mu buryo butatu hari zamaze kujya kumugaragara turabimenya ko zasenyutse hari zitarasenyuka bafashe icyemezo cyo kwihanganirana yego hari n'abari gufata imyanzuro ati tugiye gusenya ubu dutegereje nk'izizajya hehe ku mugaragaro izi ngo rero zose nkusanyirije muri rusange ubwo ndacyari kuri Patrick na Mutoni kiganiro wagishyize muri rusange yego tugarutse kwa Mutoni na Patrick ubu wenda bamaze kubaka izo ngaruka muzahura nazo ku buryo Patrick azahura azerereza urukundo rwashaka akabavuke aho kari aho gaherereye Patrick rero uyu mu buryo butatu ashobora kwihangana akavuga ati yewe we ndi pasiteri ndi mushumba we ndi umuntu uyu n'uyu mwitora nyine y'amatitiri riwe sinabikora Imana ivuga ati kuko wakomeje urumva ukanga kusuzuguza nanjye nzajya mpora ngira nte gushoboza Imana yacu nigire gute nishimwe icyo ni iciciro cya kangahe cya mbere iciciro cya kabiri rero ubu naba arimo bararwana no gusenya kuko Patrick uhagarariye abagabo n'abasore ubu arimo arashakisha akabavuke ashobora kuba ari kugashakisha muri mugi gahunda zo gusenyuka icyiciro cya gatatu ni zasenyutse zijya hehe ku mugaragaro aba bose nkabasukusanyiriza hamwe mvuga ngo yego hari ibintu bibiri hari ukuba wakwihangana yego ukavuga toke byararangiye narakanuye sinigeze nemera ko Imana isinziriza none maze kumenya ko umukanuro wanjye ndebye ku buzima mbayemo byararangiye urumva none rero wa mana we narakumenye nkwakira nk'umwami n'umukiza ubundi kwizera kurema ibitariho bikabaho kubigenze gutya aho kugira ngo ukomeze urwanda n'ejo hawe hazaza nasenye ejo nubatse cyangwa se mo kimwe urimo uriyandagaza ibyo byose bakora naguhitiramo kino kintu nyobowe n'umwuka w'Imana fata icyemezo sibyo fata icyemezo n'ushaka uwo ari ugiye kujya mu rukiko uvuga uti ngewe kuko birashoboka gusenya sibyo buri hari ikintu tugira muri ubuzima bwa Gikristo ngo have sibyo buri hari n'ibyo Imana yemera bikaba kuko ushobora kwiyemeza ngo ngiye kwihangana nta nibyo uzashobora yego aka kanya ukimara kumenya aho uhagaze yego hari ibintu bibiri kuko Imana yashyize inzira ebyiri imbere yacu sibyo izi nzira ebyiri n'ubundi zizahura n'ubuzima bwacu hitamo urugo ukomeze urwubake wizere Yesu nk'umwami n'umukiza wawe ubwo ndi kuvugana n'abagore sibyo umenye neza niba uyu mugabo waratumye gukanurira ntasinzire usenge basu uyu mugabo asinzire umusinzirize kumusinziriza ni gute yego ubwo ugiye kubaka urugo rwo kumavi urugo ruvuye kuki ibivuye mu gusenga birindirwa mu gusenga yego none utangira ubuzima bushye uvuge toke njye namenye ko kwizera kurema ibitariho bikagira gute bikabaho ngiye kubaka urugo ruvuye mu isengesho wa mugabo we natumye ukanura cyangwa se umugabo we yaragukanuriye ibintu ni bibiri hose harahari noneho nkabagira inama imeze gutya ukurikirana kwizera Yesu TV aka kanya ni wumva ubishoboye kuko ushobora no kutabishobora sibyo ukabyemeza utazabishobora kuko Imana niyireba ibyiherereye ubaha ni turi guhanura turi gufasha abantu mu biganiro fata icyemezo usenge Imana yego uvuge ati noneho kubera ko nkwizeye ureme ibitariho bikabaho niba ari we mugore wabigizemo uruhare urugo rukarwubaka hatarabaye gusinzira ugatuma uyu mugabo akureba niba mugabo nawe wararebye uyu mugore waramukanuriye yego ngo ndavugana n'abagore fata icyemezo wizere Yesu uvuge ati sinziriza umugabo wanjye sinziriza musinzirize kuko Imana yavuganye na Yeremiya mu nzu y'imbohe uru rugo rw'ingo zimeze gutya zose zakanuye zimeze nk'inzu y'iki y'imbohe none rero wa mana we niba ari we wavuganye na Yeremiya ko ari wowe ugira icyo ukora ukakiremo ukagikomeza ariko yarabanje iravuga ite ngo muri Yeremiya 33 ngo ntabaza ndagutabara
ikwereka ibikomeye utizirikira kubyo Imana itazemera ahubwo yitabazi uyitakambire ikwereka ibikomeye biruhije utabasha kumenya noneho numara kumenya ukubita amavi akanuye cyangwa yatojwe gukanura n'ukuri hamwe no kwizera Imana wa mugore we urumva hari icyo wakora uwiteka akajya guhora gushoboza kwihangana we n'uwo mwashakanye akoze cyane mama uragenda gute rero bantu bari mu basore n'inkumi bagiye gutyo barakanuriranye nkuko biri nyine hanyuma bigeze igihe bagiye bari kubona umwe adakwiye undi cyangwa aribeshye kubundi ingaruka bimaze guteza ubona muri societe ya gikristo nizihe reka bibe ingaruka kuko icyo mukujije nicyo gikura niba mu buzima bwa gikristo twarakujije urumva gukanura tuzahura n'ingaruka nyinshi izi ngaruka rero kugira ngo tuzirwanye bene matorero bene sengero mutoza abakristo banyu gukunda sibyo umusore niba bageje urwo rubyiruko rwanyu urumva mu rwigishe gusenga no kwigera Imana mu rutoze gusenga no gusoma ijambo ry'Imana bave mu marari yo kurararikira ubuzima bw'isi n'abisi ubundi binjire mu murongo mwiza w'ijambo ry'Imana umusore ugejeje kuko ibyabaye byarabaye nta nicyo twabihinduraho umuntu baho bigeze aha ni ugomba kwihitiramo akavuga ati ndahitamo kugumana n'uyu muntu cyangwa sinzagumana nawe kuko ntacyo twahindura ngo divorce zitabaho sibyo kuko tuvuze ngo turabihindura twaba twiyemeje guhindura abantu bose kandi ni Imana yo mwijuru iziko hazabaho abazayumvira n'abatazayumvira ubishoboye azabihagaramo rero nkaba navuga kino kintu rubyiruko mutarashaka numva aribwo nabwira ibi bintu mwegera Imana bene matorero mwigisha abakristo banyu ikintu bita gusinza urukundo basobanukirwa urukundo niki nirari umuntu ubwe akimara kumva kino kiganiro arahita yumva ahantu ahagaze naho agomba kurwana ubaka kanya sibyo umuntu wese yakumva ahagaze ndahamya neza ko nugiye gusezerana sibyo ahita yumva ahantu aherereye tutiriwe tujya mu bindi bintu rero amahitamo nayo umuntu ku giti cye aka kanya ahubwo twababwira ngo hitamo nuhitamo gukanura witegure n'ingaruka zo gukanura nuhitamo gusinzirizwa witegura n'ibyiza biva mu gusi mu gusinzirizwa biratangiye ishusho rero barasabanye barakanuye bigeze igihe wavuze divorce ku mugaragaro ego butane bwo kumugaragaro nabanje no kukimbirana cyane no gusebyanya no gusenyana abandi bari mu divorce ya gatanya ariko byitwa ngo barabana bajya no gusenga bagaherekezanya no muri koreba kicarana cyangwa no mu masengesho hano nkaho hakabamo nababandi noneho bagiye kurekura bamwe bararekuye abandi bararekura abandi babanye bakingana ubwo buryo hari ingaruka se byatera urubyiruko rwa none mu gutinya gushaka kubera ko bashatse bahora bashwanashwana cyangwa badivoje birahari rwose mu rubyiruko dufite izo ngaruka ubu ni ukuvuga ngo ubusambanyi buriho yego bwibasiye urubyiruko ni ibi bintu biri kuba mu bashakanye umusore akavuga toke niba runaka na runaka na runaka byaragenze kuriya njyewe menye nteko nzabishobora reka mbivemo uzajya unjye imbere nk'ubu hari umuntu uherutse kuza mu rugo agahinda karanyica ni umukristo sinamuvamo aravuga ati mama sha shingiye ukuntu nakunze uriya mukobwa wo muri korari namara kumukunda tugakora ubukwe bwiza cyane bikaba bigenze kuriya ubu niyo wamanura ijuru ikaza rigahagarara sinzongera gushaka byagenze gute nawe byamubayeho gutyo yarakanuye umugore aramucitse baratandukanye baratandukanye abakanura bo ni benshi ibyo bintu bijya bikunda kumbaho n'iwacu ku nsengero n'ahandi hose njyewe iyo uje imbere nushaka uba urwubatse mbaza Imana ngo bimeze bite nkavuga rero ngo ikintu cyakorwa nta kintu twakora twebwe nk'abihaye Imana ngo ibi bintu urumva birangire ahubwo hari icyo twakora bikagabanya umuvuduko kugira ngo ibintu bigabanye umuvuduko turahera mu rubyiruko rwacu turutoze gukunda bave mu marari yego bave mu marari ahubwo begera Imana ibaha urukundo ibahuze nabo bazabana muri uru rubyiruko rero hari abazumva abandi ntibumvire ariko ngo abazumvira Uwiteka nibo bazarya ibyiza byo mu gihugu abazumva abashumba babo bakagendera muri uru rukundo ni ukuri Uwiteka yiteguye kubaha ingo nziza abashumba bafite izo divorce mu mitima yabo ubwo ubarabo agaragara ko bajya bagira gutya bagakata nyine none se Clément rwose ibi bintu turi kuvuga mu gishumba biriyo mu byiciro byose birahari niba uri umushumba Imana yaraguhamagariye kuyobora itorero sibyo aha
twajya mu kindi kiganiro yego harimo ikindi kiganiro kuko hari abantu bahamagawe nka Paulo hariho Paulo yabivuze ngo gushaka n'ibyiza ariko utanashatse haru abapadiri bamwe bigeze bampamagara barambira ngo iwanyu kuki hatabya nk'ibi byacu ndababwira ntuzi impamvu bitahaba yego barabirwanyije ariko burije yo wabihasanga padiri arambira si muvuze arambira ngo gute mukobwa wanje ndamubwira ntubu hari umushumba wakagombye kuba tarashatse yego kandi agashumbiza ubatse uwo mushumba ubu ngo akagombye kuba tarashatse nawe ari nkawe padi nawe ameze nkawe ubu rugo nta ruhari mu bigaragara ruhari ariko ubu nta ruhari murakoze cyane irisenyuka ryiza ingo za gikristo bimaze guteza izihe ngaruka mu bana babibona gutyo ababyeyi babo barabitwaye gutyo n'izihe ngaruka ziza ku bana b'abahungu babo n'abakobwa babo ariko se Clement iri jambo iyi bibiliya iyi urukundo nyikunda sinzi uko rungana ubundi ibintu byose bikirira aha bigatsira aha ibintu byose byapfiriye aha ni naho bigomba gukirira rero Clement muri iri jambo mwitangiriro sibyo ahangaha mwitangiriro yego niho havuga ibijyanye n'uko ingo zakagombye kugenda none niba tutarabihagazemo twihanganire n'ingaruka zabyo ubu ngubu hari ibintu tutapfa guhindura kano kanya kuko byamaze kuba ahubwo tubirwanye kugira ngo bidakomeza umuvuduko kubirwanya rero ni ukuhe Clement sibyo nuko abakristo batozwa kwihangana sibyo none se uhombye ijuru ryo mu isi ugiye guhomba n'iryo iyo tuzagana yego rero ikintu twabwira abo byabayeho ikintu cya mbere twababwira nuko Yohana yabivuzeho neza mwigisha Yohana 15:7 aravuga ngo nimuguma muri njye amagambo yanjye akaba muri mwe musaba icyo mushaka muzahabwa mushumba cyangwa se mu Kristo simbizi titire runaka urimo ibyo bintu niba byarakubayeho igisubizo burya ariko ni nawe ugifite ufite kuvuga ati njye ibi bintu ndabyanze sibyo ugasaba Imana ikindi cyerekezo ariko ufite no kubyihanganira ugahamukarwana nabyo kuko uyu mugabo twamenye yego agira icyakora akakirema akagikora cyane muri make abana urabibona nayo komaze kugira ingaruka kubera imyitwarire yabo bashakana gutyo mukanya bagahora bashwana bakanatandukana abana bagira ingaruka ngo ngo iki ingaruka mbi cyane hanyuma imiryango bakomokamo bo ntangaruka yagiraho uzi ingaruka zihari gushakana bigiye kuba gake ahubwo abantu bashakane bitagaragara uyu mwana w'umukobwa n'uyu mwana w'umusore bazabona ibyabaye kuri papa wabo bafite igikomere urumva ubundi hari ikintu bita karande sibyo karande yego ntago turi buzinjiremo byanga byakunda ibintu bibi byabaye ku babyeyi babo bizagukurikirana nubwo uzabirwanya bizagukurikirana yego uburyo rero iyi karande wayirwanya wa mwana we ibyo Clement tuzabyinjiramo ubutaha none ko abantu babona babyishimiye se kandi bajya gusenga asanga tuna hato bya dogereye kona gukora divorce muri izi ngo za gikristo basa n'ababyishimiye amaherezo so araba yahe ako se Clement ubundi ubukristo ni iki umuntu umwe yararimbye avuga ngo ngende umukristo nzahora ndiwe mu bintu byose ngeze kugupfa ngende umukristo wo mu mutima yego haleluya umva Clement ubukristo ubundi ni iki Clement yego ubukristo ni ukwirinda umugayo yego none se niba twebwe mu nsengero turi gusenya yego koko mu byukuri hanze ho bizagenda bite banze umenye ngo ngende umukristo ese ubundi imana twamenye tuza agaciro kayo n'imbaraga zayo banza ufiringa ubwo bukristo bwawe ubanze uha agaciro ubwo bukristo bwawe ubanze umenye ngo iyi imana iba muri njye w'ubundi ituye muri njye birashoboka ko naba narariganyijwe yego ariko haracyari ibyiringiro ko iki giti cyatemye kigakanura cyakongera kikagira gute kigashibuka gushibuka ni ukuhe rero bantu b'imana divorce ntikwiye komera sibyo ufatiye imana uyikomeze uyizere mu mbaraga ziyikwiriye yego hamwe no kuyizera yego uru rugo ushobora kurwubaka warakanuye iyi imana igafata uyu mugabo ikamusinziriza mu mbaraga z'umwuka wera wo kwirinda imbaraga z'umwuka wera wo gukiranuka uyu mugabo wakanuye yego akagukanurira cyangwa wa mugore wamuteje gukanura mugahindura uburyo mukavuga ati dufashe icyemezo turi abakirisitu ibi ntibikabe yego mwarangiza uru rugo rwubakiwe mu gukanura mugahindura ubundi buryo mugasenga uwo byabayeho
kuko ikibazo cyose iyo kivutse kigira nyirabayazana wowe nyirabayazana ubukristo bwawe no gukomera ku bukristo nuko ugomba kwihangana ariko nababuze kwihangana nta manza twabaciraho kuko byose birashoboka twese ntago imana yaduhaye amataranta mwe shuti bakuze tugeze ku musozo w'ikiganiro cyacu isenyuka ry'ingo za gikristo bimaze kugaragara bivuzweho byinshi na mama chance kandi utanze umuti nuko abantu bakwitwara mu bihe nk'ibi ngibi kugira ngo bakomeza kwiyandarika ejo badasiga amateka mabi mu bana bikazabera karande ndetse bikanakangana rwa rubyiruko rutarashaka avuga ngo yewe umuntu arajya gushaka nyuma y'umwaka umwe akabakoza divorce ntabyo ngiyemo wabivuzeho ndagira ngo ngusabe mu mavuta ufite mu cyizere Imana yakugiriye zamuri sengesho sengere ibi bibazo bigaragara izi ngo zisenyuka satani yamaze kwataka kandi uko zisenyuka niko ubutumwa bwiza buseba baraseba no gusebya cyakizera abantu bari bafitiye Kristo zamuri sengesho basengere ukushobojwe kugira ngo Imana igire icyo yakora mu ngo za Kristo zimaze kugaragara ko zimaze kwiyandagaza no kwandagara ndetse n'abana babo n'imiryango yabo ikamaze kuhasebera kuko buryo bakoze divorce n'imiryango irakubitika itigira ikintu gikomeye cyane yego kiraho ngaho tutarasenga iyo tujya gusezerana dusezerana ngo iki tuvuga ko tuzatandukanwa n'urupfu cyangwa Yesu agarutse sibyo nukuri reka mbabwiza ukuri mubakiri sito divorce ntiyemewe rero reka dusenge twirukane divorce yaba bakanuye yego yaba abakanuye bubatse n'abakanuriwe bubatse sibyo ndetse n'abashenye urubyiruko rwo tube tururetse kuko baracyafite amahirwe yose abo bana bato tube tubaretse noneho twibereye muri ibi bintu biri kubaho yego aba rero ibi biri kubaho tugiye kwisabira rurema wacu urumva umuntu wese amuhagarika hakwiriye rwose twirukane divorce turayamaganye sibyo noneho ngiye kuhagarara nk'umukozi w'Imana dusenga isengesho ryirukana divorce mu bakozi b'Imana ube warakanuye ihanganira uwo mukanuro wawe niba warariganyijwe urugo rwo mwisi basuharanire kuzabona urwo mu bwami bw'Imana kandi tureke gutukisha izina ry'Imana ngo mwansebeje ahagaragara mwanyihakaniye ahagaragara nanjye nzabihakanira imbere yande ya data reka dusenge Imana yacu bwite Imana yacu yihagije rurema wacu rema ibintu byose wamara kubirema ukabikomeza nyemerera Yesu ngushimire kubw'uyu mwanya warakoze wagize neza izina ryawe nirihabwe icyubahiro kuko wemeye ko tukumenya ukaduha gakiza kugira ngo katubere umukiro mwami Imana nyiringabo akagakiza waduhaye nk'umukiro wacu ugomba kudukiza uyu mwanzi waje kwiba no kwica no kurimbura hari uburyo yibyemo yiba urubyiruko abariganya urukundo babinjiza mu gukanura kugira ngo abikireje hazaza ingo zirubakwa ubu turimo turarwana n'ingaruka z'abakanuye batemeye gusinzirizwa nk'uko wasinzirije Adamu ariko niwe wadukuriraho izi ngaruka ibi turabyamaganye turabyanze twanze mwami Imana uku kukwihakana turabyanze kw'abakristu turabyanze mwami kuko wavuganye natwe ko nitukwihakana natwe uzatwihakanira imbere ya ya data buzima bwa Gikristo twamaganya ya mabi twamaganya ububi birashoboka cyane kandi ibyo byose waduhishuriye yuko biva mu bantu banze gusinzirizwa ahubwo bagakanura urangije mwami Imana uduhishurira abandi bateje abandi gukanura ayiwe Kristo none nicyo giteje izi ngaruka z'amadivorce gusenyuka kw'ingo abantu barakundana bakabeshya ngo n'urukundo ruvuye kuri wowe tubyemere ko ari urukundo kuko baba bafite ibyo bakunze kandi urukundo rwose burya ni urukundo tutaruhaye ubusobanuro apfa kuba ari urukundo niyo mpamvu niyo bagiye gushakana babyita urukundo ariko iyo winjiye mu isi y'ibitagaragara usanga atari umuntu wakunzwe ahubwo hari ibyakunzwe aba rero mwami Imana bari muri uwo mwanya turabasengeye duhagaze mu mbaraga zo kwizera hari icyo wakora
ugatabara abagenda ya mukarengane ko mwami imana nyiringabo ko gubatera gukanurirwa abagenda ya mukarengane ku imbaraga zabariganyije zaje kubiba bigatuma bakanura inzira karengane zawe nusirenganure umanura imbaraga z'umwuka wera urukundo sabi yabagabo gusinzira aba bagabo nibasinzire kuko umugabo ni ushaka ntashakwa kugira ngo babashe gukurwa mizimbavu zabo mwami imana mu musinziro wo kwizera imana birashoboka ko yaba yarakanuriye uwo bashakanye ariko kano kanya wa mugabo we ndagushinjirije ibyo wifuza nkubisizo mbaraga hasi zirari ry'ibyo wararikiye ahubwo kunda umuntu nkuko wikunda kunda mugenzi wawe nkuko wikunda uyu mugore wa mugabo we ndabasenge imbaraga z'umwuka we nizibakomeze nizibafate oya ibi turabyanze turabyamaganye komeza abantu bawe imbaraga zima yebezi kepenevo imana yera imana ikiranuka imana igira neza turabyanze nuzu ugira icyo ukora wa mana we kandi nibyo wemeye ko biba uwiteka basaba abana turabafashe twanzize ingaruka mbi bo bahe kukwizera rata hamwe no kukwizera bazahagarare muri urukundo haba papa waba na mama wabo habaye habi basayo mahirwe uzayagarurize muri uru rubyaro urubyiruko narwo ndarushinganishije rubyiruko rwacu nimuhagarare mu rukundo rw'Imana data bevezinevo uri Imana ije gukora igikwiriye kandi uri Imana izabigenza uko ishaka twe tutaravuga wo bawavuze gusenga n'ukwacu ariko gukora n'ukwawe nta wabimara ngo abirangize nuze wikorere icanze icyo iyo tuguhamagaye urasa natwe turaguhamagaye n'ukuri ni wikorere kandi nzi ko uyu mwanya hari icyo uri bukore urakoze kuko hari icyo ukoze izina ryawe nirihabwe icyubahiro amina narakoze cyane mama shanse turagushimiye kuba witabiriye ubutumire bwacu kwizera Yesu TV turagushimiye cyane murakoze nange ndabashimiye turabashimiye mwese mwakomeje kubana natwe arakoze cyane mama chance aduhaye byinshi mwumvise byinshi ibyabona abamugana uko amaze kubibona nawe kandi atanze navuga ngo hari inama atanze nziza kandi zikomeye zagufasha zafasha wowe wasenye zafasha wowe uri mu nzira zo gusenya zagufasha wowe wakoze gatanya wishushanya kandi mubana ariko mwaratanye mu buryo bw'urukundo n'umutima reka tukomeze tugira icyizere ko ikiganiro kiza guhindura byinshi mu buzima bwawe no mu buzima bwacu ibihe byiza kuri mwese kandi mwagize neza kubana natwe turabakunda cyane kwizera Yesu TV tanga komantere zawe wabaza wakwandika nta kibazo na gito dufite tuzagusubiza ibihe byiza kuri mwese mama shatse dusuhurize umutware n'abana yego ndamusuhuza tukiraho ngaho ahantu imana yashimye konjya ntambutsa rino tangazo hari umuryango wa gikristo mu bumwe bwo guhuza impano za gikristo kubwo kubaka umubiri umwe muri kristo yesu uwo muryango ukaba wariyemeje kwagura ubwami bw'imana ku isi hose bahuza izo mpano yego natambukijemo naho iki kiganiro kivuga kurushako ni ikiganiro gikubiye mu bice bine igice cy'abagejeje igihe cyo gushaka n'ababiteganya igice cy'abashakanye igice cy'abashakanye bagatandukana mvuga no ku gice cy'abashakanye bagatandukanwa n'urupfu hamwe no gukurikirana kwizera Yesu TV mu bumwe bwa Gikristo kuko turi bamwe nyaya ma YouTube bica no ko kari mu mwuka no mukuri yego twese dukorera mu bumwe yego hamwe no gukurikirana ibi bibazo Crema wabarije aba bakurikirana byaba byiza bagiye no mu Rubavu TV aba bantu bishyize hamwe iki kiganiro bakagikurikirana nkuko Crema nawe umwuka ari umwe nawe yisanze ababariza ibi bibazo bagakurikirana ni bibazo n'ukuri hamwe n'ibyo byose nziko hari icyo witeka zakora Shalom Shalom namwe mugira ibihe byiza bye bye Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera.